No shamaze kuzikora si uguhashora inzererezi mu bitekerezo baba baravuze koko baravuga barandika ushobora kuntuka kabiri njye kubyaza ariko kwa mugari nta mujama wababazwa nuko imbeta ariko nkubwire abajama kereka nyine babandi babandi babashomeri none no binyuma y'abashomeri mu bitekerezo akoresha internet ya ninjoro y'ubuntu oya nabona abashomeri ba mu bitekerezo njye ngerageza kudaha umwanya abantu bamvuga nabi nuko mvuze ngo imita yanjye narayisubije hari uzu umbwira ngo ihangane hari impamvu wabikoze akumva impamvu nabikoze uwo ngo ni umuntu na umbwira ngo ngurananiranye bla bla uri ndaya uwo nta mwanya namuha nukuri nje nta mwanya namuha uwo ngo kuko umugani wari n'abantu bafata uwo mwanya bizo comment n'abantu batabafite akazi ko gukora kubera icyo uyifashe igize undi mukunzi bibi kibazo ntago bizagutera umutima wo kuba wabivamo Burundi wo kuba nawe wamucika intege sabe nago nabireka kubera ko abantu bandika izo comment ntago ari bo nkundana nabo burya ya kuko ariko kumateri ntabwo ntago ari bo dukundana umuntu dukunda burya abantu bakunda sabe hari ubuzima nanyuzemo najye njya mu bantu nana buraye yo bakabona ndahaze nukuri sabe nukuri bakabona nta kibazo meze neza ngavuga mana kubera iki koko sabe uzi ikintu harine yakoze gitangaje oye nikubwire Yes, rango suze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Isimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho yatandukanye ku isi ibintu bimeze neza Ewe tameze neza kuri wowe ndakwihanganisha ndagukomeza nkubwira ko nyuma y'ubwo buzima urimo nyuma y'ayo mateka uri gucamo nyuma y'uwo musozo uri kuzamuka igihe kizagera ubumanuke ubuzima ntago uhora ari bubi nkuko nawe budahora ari bwiza bisaba ko tubyakira hamwe no gusenga nyagasana rudufasha bikagenda neza ndi kuri Galaxy Hotel niho ngiye kuganirira n'aba bantu mubona mwatangiye kubona ko ari batatu hano ku ruhande hari uwitwa D hano hari A hano hari A Diane Arine Arine Diane umeze neza? Ah umeze neza. Biragenda? Biragendaga. Ikanzu nziza cyane. Oh. Thank you. Arine nziza cyane. Oh murakoze. Diane amazina yawe? Oh banyita Diane Teta Mukakarisa. Na amazina arimbashije gusa ngo ushaka kongera ibindi. Hanyuma Arine Gahongayire. Mateka nyine ubwa mbere ari navuza amazina ye nitwa Yiriko. Hanyuma hano turi kumwe na Bijou umukobwa uhorusa neza cyane. Murakoze. Pega rinete we. Kuko nanize rinete turi kumwe na Arine ngenda abona byancana. Kubera iki? Ariko nuko urimo wifotoza bimeze bite? Meze neza ndashima Imana. Ari gaho meze neza? Eh ndashima n'ukuri ndanyuzwe. Ndanyuzwe. Uranyuzwe wowe? N'abandi baranyuzwe se? Ndakinda bifuriza kunyurwa kuko niba bishoboka yuko wabyitse bikemera ukabukurikiranya Isimbi TV nubwo waburwaye nuko suko amarira yashize suko nibazo byarangiye ariko kubo tugihumeka bituma tunyurwa muri iminsi rero cyangwa se tugitangira ikiganiro reka ntangirire ku kantu ka warampisha hari abantu benshi baba baranyuze mu bibazo muri covid urabona ukuntu yagiye idurumba gatanya ibintu ku isi ariko umuntu akabicamo tu cyangwa se ibindi bibazo bisanzwe bitari covid akabicamo tu ariko hari umuntu warabikoze ari wa wundi waririmbye uti warampishe ndashaka ko dutangirira muri warampishe kugira ngo abantu bajye muri vibe y'ikiganiro warampishe warampishe wibutse ya masengesho wibutse ya mashoro warampishe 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 arakoze cyane ari wibutse iki bije ntago byabura ntago byabura se komana komana ntago byabura ariko aho muri boss azakuririmbira ngo ufite amaho yego ari n'impamvu musabye ngo duhere muri warampishe ariko rero amaranga mutima urya ngo abaha imana araduhishe reka nibyo birumvikana ntago byabura turaza kubigeraho impamvu duhereye muri warampishe Arine yashinze umuryango witwa Ndineza uwo muryango nkeka ko ubereyeho kuvugira cyangwa se gufasha babandi batarahishwa cyangwa se babandi batumva yuko hari cyabahisha nyuma y'ibyo bibazo barimo Arine akabafasha biciye muri Ndineza
niyo cyane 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 turi buganireho n'umuziki w'ibyumvikane ntago ari bunchika nabikubajije nkuko uyu nguyu atari bunchika namubajije bya bindi mwagiye mubona Diane aratubwira ibyo hakurya muri Amerika ni umuntu ukomeye cyane muri ndineza ngabakorera akazi kenshi hakurya muri aho muri Amerika ah turaho turashima Imana usanzwe utuye hagana he ntuye muri leta ya New Hampshire yani hagati ya Maine na Massachusetts Diane se ni muntu cyaba ngaba basanzwe ari bifaru barabazi muri industry mu Rwanda ah Diane no nkiye mbere yo kujya mu Rwanda mbizinaga mu itorero inganzo ngari ariko narakomeje turabyina no muri Amerika nibaza ko ariko ari cyo kintu abantu benshi bashaka ko banziho cyane ubundi aparisa ndakora akazi bisanzwe muri Amerika okay urasa n'aba diaspora kabisa urakoze kuri ba juna barine hano babatuye ubu ni umu diaspora yaragaragara baramubona reka duhere kuri aya makanzu meza nayo muri ndineza na makanzu agamije aragurishwa hanyuma ikivuyemo kigafasha abantu ndi neza ifasha ni nayo bijo yagiye yifotorezamo na Arine nawe ni umunyamideli wabitangiye hambere yerekana iby'abanini ariko noneho ngura unako none hagataye nagataye igikorwa gihari muri iyi minsi ni iki Arine muri iki gihe noneho abantu batabasha kwegera n'abatabasha guhurira hamwe urakoze cyane Sabe nkuko wabivuze ndashaka kubanza gushimira Diane ndetse na Bijoux kubera yuko nabagore badasanzwe kandi baraberewe nkuko wabibonye rero twaje hano muri photoshoot aho turi twakoze amakanzu menshi atandukanye meza kurusha yanga turava mu byiza tujya mu bundi nkuko wagiye ubibona nabashuti banje baberwa abadamu beza bafite umutima wo gufasha rero narababwiye nti rero mwabantu mwe mfite igikorwa cyo gufasha still kubera yuko biragoye ngigarutse hano kubivuga biragoye kuvuga ngo gufasha ubundi urabizi ko hari ibintu bikugwa ariko avuga uti none ikimana yampamagariye ngomba kugikora rero nkuko twagiye tubibona nka Diane Rugero numwe mu batera nkunga dufite muri Ndineza organization ahari muri Amerika tubwira ati yewe mushakire umuntu umeze gutya tukamushaka kandi ntekereza yuko yagiye abona resulta zabyo yagiye gukora ibintu bitandukanye Diane ni umuntu akubwira ati mfite amasakoshi atanu ari ndayakoherereje izo gift nkamubwira ni rero Diane izi gift zawe nyoherereje reka nzigurishe mbashe gukemura ibibazo by'abantu havemo umuceri w'abantu kuko ntacyo byamara gutunga amasakoshi thank you so much ntacyo bimara gutunga amasakoshi ya Guess n'izindi nyinshi abayanyoherereje kandi hari umuntu ushonje kandi hari ushobora kuyigura babiri batatu hakavamo ikintu runaka so rero mbibonye yuko hari ama gift menshi ngenda mbona n'abavandimwe banjye bagiye batandukanye wenda ndaza kubashyira hanze uyu munsi hano ku Isimbi kugira ngo mbashimire kukoze neza abona byarabishimirwa so rero muri iyi minsi rero abona yuko ntabwo abantu bafite akazi ariko ndashimira Imana yuko iki cyorezo kiri kugabanyuka kandi n'igihugu cyacu cyongeye kuduha ibirori by'abantu 30 gutyo none ugasanga abantu dukenera kwambara hari umushuti wanjye abashuti bagiye batandukanye ko narakubwiye ari nese nzakoherereza iki ese nzakora iki se nzakora iki mu by'ukuri muri muntu wese akunda impano ariko numva ntashaka kwiharira iyo mpano wampano kuri rampikanza ariko ndazifite hari kanzu nkorana mu mavideo hari amakanzu mba nambaye mu maclip hari ibintu by'ibyo ngibyo ntago nzabisubiramo ariko hari umuntu ushobora kuyigura akayambara akaberwa iki ibirori bye bikaba byiza kandi amafaranga avuyemo agashobora gufasha nuko rero umutima waje numva ndagutse hanyuma rero mu minsi yashize ngira abashuti abavandimwe banje twabashije kuba turi kumwe bakavuga ariko se nyine bakoreshaga iterme bareta biyumva mama cyangwa bavuga ariko se mama cyangwa tuguhiye gift tugire gute bakabona ndi ndacecetse cyane kuko urambazi uramisa koshi Diane yarenyuhereje urambwira ukweto ari ne yampaye gift urampicara abandi bagiye ndavuga nyamara reka mbabwire mwumva ko naberwa mwumva ko kuko nakwambara neza ariko reka dufate amafaranga dufate naya nga tuguremo ibintu runaka bishobora gufasha ibi bintu dushobora kuba twabiguje dufungure online shop like we for love line shop ku buryo abantu bashobora kugura icyo kintu amafaranga avuyemo muri iyi minsi abantu barashonje
amafaranga avuyemo twagura imifuka 10 y'umuceri twagura toni y'umuceri twagura kawunga twagura iki tukabigeza aho ababishinzwe bari bagashobora kuba bagabura abantu batandukanye ari mushobora kuvuga ati nange mu mpo umuceri ariko ndi neza organization dukorana n'ubuyobozi eh gukorana n'umuntu kugiti cye rimwe na rimwe bishobora kuba ukamufasha n'umwatanze n'amagare mwatanze ya twatanze ya amagare twa nibyo kurya nibiki byose ariko amafaranga ava hehe ntekereza yuko aho kugira ngo tubanze kujya gushakira inkunga muri hirya na bene wacu barabishoboye so tuzana igitekerezo rero nawo bashuti banje babasha kugura amavalise yuzuye imyenda nanjye mu bagura ndimo nari narune yaguze ahubwo Diana agiye kubimaragura aha hari izindi hari inyuma nyine yaguze so rero mfata umwanya wo kubashimira umwe yitwa Liz undi yitwa Laure baba muri Canada nabavandimwe banje hari n'uwitwa Tina muri muri America baravuga bati reka tugerageze tukohereze tugure so bagura ibintu kugira ngo iyo We for Love online shop itangire amafaranga ari buvemo abashe kugira icyo yamarira umuntu tikubera iki Saber shobora kumpa umwenda utinzanye imyenda yo gutanga ni byiza ntago tubyanga ariko uriya muntu ugiye kwambara uriya mwenda ntago mu byukura akeneye umwenda wenda akeneye ibiryo ugasanga uriya mwana w'umukobwa muhaye high heels reba nk'urukweto rwa Lin ntago abashije kurugenderamo ikaba barwerekane maze nk'urukweto urumpaye ni nabwiri nawe nuri muri ansonga kandi byigize kubaho twakoze igikorwa cya mbere cya We for Love aho twari turi kuri Shadia chapter none ushadi umuntu mwashyiramo inkweto turazimushyira umwana biranga kidagarankagwa ariko birashoboka yuko ngira urukweto rwa Line narugura noneho amafaranga avuyemo nkashobora kuba ayutanze bakaguramo ibyo umuntu akeneye kuko iyo dusanze muri organization tukubwira icyo umuntu akeneye ndetse iyo twegereye ubuyobozi abayobozi bakubwira ati mbere yo kuzana iyo myambaro n'ibiki byose hakenewe iki nk'ubu ibintu bikunda gukenerwa cyane ni imyenda y'impinja impinja zikivuka ni pampers izo bataye nk'iyo myenda y'impinja kuba ko impinja ni selection ashobora kwambara Barbie undakambara indi marque abana nyine bakambara ariko imyenda y'abantu bakuru biragoye nuko biragoye hamaze buja hangaho imyenda zana nkazara abayaguze ibintu by'amamarque ukavuga uti se byareka ntambare kana none mpita mvuga nti ibyo bintu yohereje akavuga ati se nta bantu se nzaza ne valise ohereze valise ariko iyo valise ashobora kuyohereza akagira undi wigura uzi agaciro n'undi azi agaciro kabyo ariko si icyo gikenewe so tuzana niyo ide yo kuvuga ngo reka dukore We for Love online shop ntabwo ari iby'abagore gusa ushobora kuba uri umugabo bakaba barakuzaniye inkweto zikaba zitagukwira sabe nawe uzaduha support ukaba ufite amarinete fime twambaye amafime hagati aho ngaho ndashaka robota twereke duhereye kuri Diane turebe kwanza rero umuntu wambaye fime nziza zose ni nziza yereka baraza kutubwira mu mubwire rero wawe namaze kuvotinga izi zose ni zisanzwe kandi ibyo ni zose zavuye hanze nyine hariya mu badiaspora so rero ugasanga hari izi special izindi so niyo mpamvu rero twaje n'icyo gitekerezo hanyuma rero mbonye ibyo bintu bihari bigeze hano ndavuga kuki nashobora kubwira inshuti zanjye Aline ni mwiza kandi urabizi ko mukunda naramuhamagaye ndambwira ari se koko ati nge ndamukanza aramubera dish ati na urumva umu photographe mukuri Robert yafotoye nandi meza aravuga ati sari ntatanze support natanga iki nukuri ari gomwa araza arambara muraza kubona amakaza cyangwa atandukanye zamura gutya ariko manura wewe eh gusa ukuniye abayakagenye so rero ni kubwiyo mpamvu niyo main amakanzu se deja ari kuri online shop iyo ibone umuntu ayijyaho gute so rero nshaka numve vuba vuba hano kuko umuntu ubona habana rugushakinga we kwihuta online shop iri hehe aha turi kuri Instagram Instagram utangiye mukanyu urajya kuri Instagram yanjye kuko ni nge mama wabo dufite ni Ndineza bizaba biri kuri Ndineza ni wanje yo ya We for Love online shop ndararanye postinze kugira ngo umuntu ayibone uburyo bwo kwishyura bumeze gute ushaka kuba uri hanze ukavuga uti nange ndashaka kugura iyo kanzu kuko njya mbibona umuntu akubwira shari ya kanzu yambaye muri video ndayishaka yigure nta kibazo bigure ariko icyo kintu kivuyemo gihesha abandi bantu umugisha so ugasanga rero nk'abantu bari hanze hari uburyo bwo kwishyura bwa visa hari uburyo bwo kwishyura hano kuri mobile money ya Ndineza organization ntabwo wohereza kuri ku mazina yanjye no hari no na Ndineza organization hari account number ya Ndineza organization kandi umuntu wese ugize icyo atanga ahabwa receipt icyo gihe ni gute wa munyamuryango
ushobora ni ukeneye nandi makuru be part of us nk'iyi minsi natekereje ndavuga turi muri covid ariko mu byukuri icyo turangamije imbere hari igikorwa kitwa Memiza Award ya Africa ndatekereza ko nakikubwiye ubushize hari abana bari under 18 bafashwe ku ngufu harimo abitwa ba life ba joy n'abandi bagiye babona ibiganiro bigiye bitandukanye bari yabana rero ibamubazaga ngo se nakora icyara kubwiraga ngo nacuruza inyanya nacuruza amafuri ariko hoya uriya mwana afite right yo kwiga twese dufite afite ntago numva buryo kubera ko yabyaye kubera ko yabyakira umwana ngo ateshwe amahirwe yo kwiga no afite amahirwe yo kwiga nkuko nawe wayagize nkuko ndi wese yagize nkuko twicaye ahanga tukatuvuga tuti wenda twarize niyiga zibesha so rero dufite gahunda yo kugira ngo bajye muri education bige ushobora kumva se ari baziga mu bihe bigo oya hari programme twabakoreye yo kwiga biga katatu mu cyumweru none se ari oya untesheje umurongo umuntu uri hanze uri bugenere kugura ikanzu muri izi nyine ndashaka kugira ngo wumve umuntu ushaka kuyigura icyo agiye kuyigurira nugura ikanzu tushikwa dushyiraho ibiciro ariko ushaka kuyigura ikiri haya ariko ntago uzagura igiciro kiri hejuru utazi icyo ugiye kuyigurira kuko nshaka kukubwira ngo ikanzu ni amadorari 100 ukavuga uri yemera ariko menya impamvu ugiye kuyigura nukugira ngo life yige joy yige bari abana bige nibasubira ku ishuri bakabasha kugira programme biga uzabona fruits yabyo mu byukuri ntago ngiye mfite ubushobozi bwo kuko bakwiga ibyo bintu ngenyine ariko hamwe n'ubwo bushobozi hamwe ni support dufite nta kintu kize kivuga ngo naraguze hari umuntu wize ndambaye ariko nambaye ishema ry'umwana uri kwiga the main purpose ntago ari ikintu kugira ngo bari abana bige harimo n'abakecuru bagomba kubona iyo miceri mituelle de santé n'ibindi byose umuntu uri hanze rero ushaka ukuri bihutishe ikanzu imugera hiteho kabyara umuntu ubereye muri Canada aduha post yacu irakora iposita irakora ariko icyo gihe iposita gushyira amafaranga ya post wowe twe dushyira igiciro ntago ari menshi pe kuri post ntago ari amafaranga menshi kandi imyambaro ntiremera muzabonaho n'ingofero ese sabe uzaduha iki uzaduha tabanza mvisite ndebe uko bimeze rege bimenye none nuko nabonye abayifotoza mu makanzu naje ngeho ndebe iriho sarumva rero nabandi bose bashaka kuduhara ibintu bitandukanye ingofero nk'ubu ndashima imana ko kabisa hari imipira yandanyuzwe yego mana ya bintu mind your business naba ngabari buyiko yamaze gutanga komande ibyo byose rero mu buryo bwo gusapotinga turashiraho hasi wenda nyuma y'ikiganiro turashiraho uburyo umuntu ashobora kubona iyo kanzu uwo mwenda si ibyo ko nabonye Diane ihariye kubigura byose ariko tuzakomeza so ibi tubikoreye iki sabiye tubikoze kugira ngo wumve yuko hari igihe umuntu atanga akavuga bararya kambivuge kuko barabivuze bariya abajura bariya baki yes nta kibazo jyewe ubivuze ariko uriya mwana akiga icyo kintu ntabwo gihita kimbera njyewe birashoboka yuko anybody ashobora kumakinga misi ariko ntabwo ari business muri business yanjye naguhenda kandi nkaguhenda pe ari service unsabye mfite uburenganzira bwo kongeraho icyo nshaka ushaka kumbwira utarine genda ungurire televiziyo nkongera aha yanjye ni service uri kunsaba ushaka kumbwira utarine genda ungurire iki ngiki nkakubwira okay reka noneho nongerewe ariko ibi ngibi is to support tushyiraho igiciro ariko ufite uburenganzira bwo kukigura igiciro ushaka kiri hejuru y'icyo twashyizeho kubera ko dushaka ko abo bana biga igihe ntago cyari cyagira ngo nkibereke ariko stories aba life ba joy bande mwese mwarazibonye ariko ntekereza neza yuko nuvuga ngo namba yikanzu hari umwana witwa joy nabonye umugongo ari kwiga arimo gushaka ubumenyi igihe kimwe nabo bazabicaye hano nkuko twicaye hano nk'abagore kubera iki ko twifuza yuko n'ubundi umugore ntabwo agomba kwambura undi ubusa that's what I think ntabwo ubundi umugore abere yo kwambura undi ubusa kuko utukuyemo tumeze kimwe ibaze rero iyo ufata igihe wenda ndatandukiriye gato ariko no kugira ngo mbwire umuntu wese uri hariya umugore imana ihubushobozi bwo kubyara wo kurema wakagombye gusapotinga umugore mugenzi wawe wakagombye kuba umwana wafashwe ku ngufu ukamuhafu ukamubwira uti mpore mami ndahari ndi grand soeur wawe ndi tante wawe ndi mama wawe ibyo byose rero biradusaba kugira wa mutima turi hano nk'abagore tudakwiye kwicara ngo tuvuge bijou byagenze gutya Diane byagenze gutya ibyo ngibyo bimeze nka serwakira iri kugera igashira ariko iyo uri umugore mwiza ufata iya mbere ukavuga utari reka nkwambike ratampore sa bizagenda gute wenda mu nzira arimo yabuze inzira ariko birashobora ko wambwira uti reka ngufashe ntumwinjirire cyane ko ushobora kumukoma niyo mahitamo ye nta kundi yabone yabigenje
rero wa mwana ushonje uri hariya wa wundi wese ubabaye afite iki ariko duhagaze hano nk'abagore kugira ngo twumve ko abagore dushobora guhaguruka tukubaka bya bindi abantu batabona ko bigomba kubakika so muri make nibyo ngibyo nkikomeza gushimira abadamu n'abandi bose bifuza kuba sape hari igihe umuntu akubwira ati ngiye bari abajura ndaba amafaranga yanjye we don't need your money dufite uburyo dushobora gukora amafaranga hari kuri hano twese turakora dufite uburyo nayakorera nanashatse no kuyagucanga nshobora kubikucanga muri business nakugira nimeze none icyo nshaka rero aha maranga mutima yaraje imana imbabari icyo nshaka rero nuko twabikomerekeye ariko ntago ari ngombwa icyo nshaka rero ushobora kubura ahantu ufite shop iyi minsi n'amafaranga hari katubwite inyamara sha fite matrine njabiri mushyire kuri line yanjye kizavamo muzagaburira abantu gusa icyo tukubwira cyo nuko tudashaka yuko biduha nkaho bijugunye hari abantu batanga nk'abajugunye abo nago tubakira tanga wumva tuzaguha na follow up tanga wumva uri umuntu uzakora follow up pardon tanga uri umuntu uvuga uti ese babana bigezeye biranezeza kurusha uko wampa amafaranga yawe kamba se amakuru ya joy ese amakuru ya line ese amakuru ya wa mwana ubitanze bikagurwa nundi ni byiza wende urabyita gaube urabyita pubele urabyita ibintu bitabaho ariko iyo pubele yawe ushaka kuba ari style yanjye so rero ufite nibyo utanga byiza bizima abantu batanga ibintu bishaje ntabwo tubemera urabizana dufite office aho dukorera ndaza kubaha address hanyuma bikajya kuri we for love online shop okay ewa uyu mugore harya wizi arasobanura kabisa biragoye ko wamucika ni ukuvuga ngo n'ubundi uraza gutanga nimero abantu baba bakeneye gusobanurirwa byimbitse ariko ukeneye kukubaza none se ibi oya ntabwo nabyumvise harya nimero uraza kuyitanga ntabwo nzi umuntu uyitaba muri organization yanyu gusa muze kuyitanga kugira ngo abantu baze ndaza kuyishyiraho rwose reka mpere kuri Diane Diane uba muri Amerika kandi mu by'ukuri diaspora ya Amerika n'izindi diaspora zo hanze mu bindi bihugu n'abantu bafasha cyane n'abantu bahaguruka uretse no muri Ndineza no mu bandi bantu uretse no kuri Isimbi no kuri Afrimax n'ahandi bakora ibiganiro byo gufasha abantu n'abantu mbona bahaguruka cyane bafasha reka numve impamvu umuntu afasha mpereye kuri Diane kubera iki ufasha kubera iki wafashe umwanzuro byonyine wo gufasha nko kwari ndabivuze wenda bivuze abicamo ntabwo tuzi ibyo wafashije sinamwe ko tubivuga ariko kubera iki wowe uvuga uti mbo mfite amafaranga yanjye kuri konte mfite ibi mfite akazi keza ariko reka nkuremo make mfasha reka mfate mu byo ntunze mfasha n'abandi bumva impamvu bagomba gufasha kubera iki Diana afasha mbere na mbere mbanje gushimira Aline watekereje iki gikorwa ni byiza cyane kuko hari benshi batabitekereza bakarya amafaranga yabo ariko kubatekereza ikintu nk'icyo akagishyira mu bikorwa ni imbaraga zikomeye rero ikindi navuga kuri nkanjye uba nka hariya wenda hari abatabikora ariko hari n'abikora benshi ko diaspora iritanga bigaragara ikintu navuga twebwe tuba hariya ariko usanga ubuzima bwacu buherera mu gukora mu kuba twihugiraho cyane dushaka amafaranga rero nkanjye ku giti cyanjye njye nabaye ahangaha nubwo maze imyaka igera mu icumi muri Amerika ariko njyewe nzi ukuntu mu Rwanda nabasize abantu bameze ariko nkaba nzi ko muri Amerika mbasha kubona amafaranga kandi nkaba nzi ko na savinga rero muri uko gusavinga numva ikintu kinshimisha cyane nubwo dukora turakora sabe turakora pe cyane ariko kugira ngo umuntu abashe no kuba yafata niyo vacation kugira ngo umuntu abashe kuba yasupportinga famiye cyangwa umuntu yinjira nko mu bantu nk'abarine barimo gufasha muri rusange rero ngiyewe nkanjye mba numva ikintu na niki nafasha umuntu utabasha kuba ari ahangaha mu atari urumva ngiye nka gufasha cyane cyane reka nkubwire mu gihugu cya Amerika hari ikintu abazungu baho bakora usanga gufasha ni umuco wabo rero ugasanga uko twebwe twaje usanga simbizi usanga twihugiraho cyane ariko ugasanga umuzungu niyo yatanga idolari rimwe ariko akumva ko yaritanse nk'urugero nko mu nsengero ushobora gusanga mu rusengero hose nta muzungu ushobora gusohoka adatuye ugasanga ibintu byo gutanga cyane kuko hari n'ama organisation akubwira ati ufite iyihe mushinga
kugira ngo tugufashe amafaranga y'ubuntu sibi kugira ngo dufashe kugira ngo utangire nka business ugasanga nk'ikintu cyo gufasha ni ibintu byo babigizemo navuga ko numuco wako kuri wose ufashe umva muri wowe yari iki kibaye niki gihinduka muri wowe ufashe ngiye ku ruhande rwanje gufasha numva ko urumva mba niriwe nko muri stress zo kwihugiraho kwihugira kuri famiye yanjye ariko iyo numvise ko hari umuntu uriye mu mbaraga zanjye numva binteye izindi imbaraga zo gongera gukora cyane nkumva umuntu anyohereje nka ka SMS ambwira ati warakoze amafaranga wanyohereje yagiye ako kantu kantera ishema ryo kugira ngo mbashe no gufasha undi mugenzi wanjye nawe ubabaye kubera ko nawe nta reka mbwire sabe twagiye hariya amuntu ari we wese bagukize baguhaye opportunities zo kuba wakora nkuko dukora muri Amerika nibaza ko ntawe ufite umutima nibaza ko ntawe utatanga ariko utekereza umuntu uri hano ufite amaboko nk'ayo ufite ufite ubwenge nk'ubwo ufite ari aho ngaho yarize ariko nta afite opportunities zo gukora nkuko nawe ufite twebwe ntago bisaba amashuri hakina kimwe bisaba kugira ngo washe gukora bisaba kuba ufite ubuzima kugira ngo bashe gukora nta kindi ukibaze rero umuntu yarangije kaminuza yarangije ibiki byose umwana ashaka kwiga twebwe twigira ubuntu sibyo abana bakiri bato no hejuru baguha amakredi ukabasha kwiga ariko ukibaza umuntu aranga arangije kaminuza arangije ibintu byose ariko ntabasha gukora sinaye akomeza agende neza Arine agakawa kavuye ku mana Haleluya. Imana ibihe umugisha. Na Bijoux agakawa kavuye ku Mana. Amen. Ibyo tugira neza rwose. Tutazi iyo mushyiramo. Oya, none nta kibazo. Ukeneye isukari? Oya. Turakinywera wose. Meze neza. Oya, kimeze neza. Wakoze cyane. Nge nkiriramo isukari na nkwiye gake kuva navu. Ya. Ngo nagira ngo usobanurire jyewe mfasha kubera ko iyo nitekerejeho nkatekereza ku undi muntu ufite ubushobozi nk'ubwanjye ariko ntabashe kuba yabona ahantu akora kugira ngo abone amafaranga kugira ngo abashe kubaho icyo kintu kiranyubaka cyane iyo ngize ikintu ntanga nka contribution numva nezerewe ni nko kumwifuriza ngo nawe gira ikintu ugeraho umva ari iki muri rusange Diane kimwe n'abandi ba diaspora muri rusange giye impamvu bavuga nuko ari abantu babyumva cyane ngira ngo wenda nuko ba mu bihugu gufasha byateye imbere kurusha twebwe muri bihugu turimo kuko natwe abenshi barafashwa ngira ngo niyo mpamvu kandi harimo abakire kuburyo ashobora kureba nk'ikanzu ya Arine nimvuga Arine mwumva uyu nguyu uyu ni Bijoux akavuga ati amadorari jana reka nyigure n'uwundi hanze ashobora kuyigura 200 kandi akayaha abazungu ariko ushobora kuyigura ukayohereza mu Rwanda uyifashije igihugu cyawe ufashije wa munyarwanda warushonje wa mugani warinuka cyambara wumva wishimye nzi neza ko iki kintu bazakiyoba kuko byagenda kose mwebwe munaga amafoto kuri Instagram gusa ubundi ibindi muzambwira nyuma amafoto birasohoka ryari uyu munsi mugoroba Robert niwe mukanya gatoya rwose aha ari soma ku gakawa gatoya hanyuma niba rize gahongayire ikibazo uyu mukobwa mumenye ryari niki cyatumye umukonda nakunze Bijoux muri filme ntago nakunda kureba cyane ariko ndamubona no kuri social media then ngira amahirwe yo guhura nawe mu kiganiro hano ku Isimbi kuva umunsi ifata nimero ye njye mvuga umuntu ariho Arine ndamukunda nkunda mwiza asa neza kandi afite umutima mwiza nongera gukunda Arine cyane kubera ko nabonye ari umugore cyangwa se umukobwa ni mwita umugore bidasanzwe uri strong kangubwire sabe wenda sinanarabimubwiye ntago tuvugana cyane ariko mu bantu njya nsengera abamo mu bantu njya nsengera abamo kubera yuko sabe uzi ikintu Arine yakoze gitangaje nikubwire Arine aganira n'umutima we hari igihe twebwe amarangamutima tujyana ukavuga uti ibintu aho bigarukiye bamaze kunyambika impeta kankagarukeho ubuse nzavuga iki ubuse bazamvuga iki ubuse baravuga iki ubuse baratekereza iki
ariko yarabirebye aravuga ati icyo bavuga bazakivuge ashira ivuga reka mbivemo kubera yuko numva ko umutima wanjye utariyo bitandukanye na babandi bavuga bati kubera impeta nambitswe reka mfe kujyayo ariko mbona ko ari umukobwa uri umugore uri decisive afite ukuntu afata decision atitaye kuri ba minding babandi ba minding a business zabo arazifata nzerereza mu bitekerezo ngo ngiyibagire no shamaze kuzikora si uguhashoye nzerereza mu bitekerezo baba baravuze koko baravuga barandika ariko nta kintu byamutwaye still nari nzi ko ngubu nsanga nta nakabiri kamura ko nsanze ari mwiza kurusha hahandi kandi wasanga wa undi wavuze na wa undi wateye induru wasanga umunsi oya mureke ati ni mwiza oya shizwe ntabwo wabubona ndamushimiye aline nakubaza se nako ndakubaza so ni byiza rero yuko burya mureke duhinduke cyane cyane igitsina gore ntaguza uzahurira n'umuntu ushobora kuntuka kabari njye kubyaza ariko nika kwa mugari nta mujama wababazwa nuko impeta ariko nkubwire abajama kereka nyine babandi babandi babashomeri noneho binyuma y'abashomeri mu bitekerezo akoresha internet ya ninjoro y'ubuntu oya nabona abashomeri bo mu bitekerezo kereka nk'iyo mbonye umutipe akora ibyo ngibyo kuko ubundi mu busanzwe karakteri y'ibintu nk'utwo ngutwo ni iby'abagore rero iyo ubonye umutipe wabyivanze mu tuvuga uti nyamara uriya yaza ari nawe wategereje gufata isezerano ariko urabireka ariko cyane cyane hano ndi ku mugore burya uzirinde kwambika umugore kuko ushobora kujyara muri comment utizangegera ariko uzabyara ingegera nawe wenda kuko ikibi bye nicyo usarura ya urabona nk'ibyo Diane yavuze asarura gutanga akabiba arabiba nako agasarura ama holiday wamubonye nyine aho yari si afite ukuntu abiba agasarura n'amahoro mu mutima rero ikintu cyose ubibye buri muntu wese udukurikiranye nicyo usarura ibyo bitutsi ushobora gutuka umuntu nibyo uzasarura anyway ushobora ngo mana ubahane imana ifite ukuntu ihane ushobora kutaguhanira kuri wowe ikaguhanura ku rubyaro rwawe ukabyara umwana utukana kana gakureye gutukana kandi waratukanaga akana gakureye zino ngeso ni byiza rero ko twiga gukiranuka kugira ngo nabaza komokaho bazabe bakiranutse so Aline ndacyamushimira kubera ko yabaye musanze ari wa wundi nagerageje no tugize no kugeza kuganira rwose ngerageza nkadeba nkasanga ari noneho voyage ziramurangi ari ku voyage agazira umukobwa so anyway mu buzima n'ugomba gucibwa intege n'abavuga aho gujye utinya umuntu ukora so Aline rero nuko namumenye bituma mukunda cyane ndabikubwira kenshi ukuntu mukunda ndamukunda ngira igihe cyo kumusengera so rero iyo mbonye umuntu nk'uyu ufite impano en plus de ça ushobora kujya imbere ya screen agakina filme uyu azaza muri drapo utegereze ko Imana ireba nk'uko tureba ushobora kuvuga uti ariko gabanya amagambo utegereze ibikorwa so Aline ndagushimiye keep shining kandi cya mbere mu buzima bwawe ujye wubaha Imana kuko ijambo ry'Imana avuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka nugenda nibyo uzashining ndakubaza nyuma ujye ubona amagambo abantu bavugwa ndababona cyane ya ndababona cyane urabije ubibona cyane wajya mu nkweto zabo kumva bimeze ngewe mbona ari abantu b'intwari cyane niba umuntu ashobora kwihangana akavugwa bigeze aho bavugwa kuko ni abantu bavugwa cyane kuri social media ugasanga umuntu uwo ari we wese sibyo nishyize mu mwanya wambo numva nacika intege nkabura kihishe niyo mpamvu navuze Aline ni inshuti yanjye kuva kera cyane ariko bitewe ukuntu uko bamuvuga ubundi yakabaye Aline atakivuga ariko imbaraga ntabwo nzi ahantu azikura zo gukomeza kurwana rero navuga ko nako atari igihugu isi ikeneye abagore bameze nka Aline b'indwanyi isi ikeneye abagore bameze nka Bijoux sibyo bazi gufata icyemezo nk'icyo Aline yari arimo kuvuga kubona amagambo bamuvuzeho yari amagambo akomeye cyane ariko ari ahangaha aracyashayininga nibaza ko muri aba badamu babiri nibaza ko buri wese aho ari umudamu yabigiraho byinshi kubera ko kuba umuntu agihagaze akivuga
nkari nagifite igikorwa cyo kuvuga ngo gufasha n'amagambo bamubuzeho ni ibintu bikomeye cyane ndiwe naba narabivuze ntabwo ibi bikorwa bari kubivuga ntabwo barimo kuko nibaza yes sinakubwiye yuko ninyukora ntatinyuvuga iyo ukoze ndakuba iyo uvuze mbona yuko nyine hashira ivuga uvuga afuke abakora dukore hanyuma Bijoux benshi mu muzi muri filime bamenya ariko hari n'izindi yakinnyemo yitwa Mirka ari ne ni mukuru kuri wowe muri sinema yabikoze hambere kandi abikora neza we na papa Samuela wenda mwana bikunze kubera Arine hari n'abakobwa benshi hano hanze babikunze kubera uyu muntu mubona hagati yanyu nawe ni indwanya abantu bombi ni indwanyi twaganiriye kenshi ariko none ureka none nkubaze nago nigeze nkubaza wagiye ufata imyanzuro bamwe bakagutera amabuye bonavuga mu bitekerezo no kuri social media abantu basharinga makuru nkabona urakomeje nkabona ingendo zirakomeje nkabona nibyo uvuga nta gihinduka nkabona muri sinema urakina nkabona muri famiye yawe urakontribuye nk'ibisanzwe nkabona na famiye nta kibazo reka mbanze nkubaze nti imbaraga zikura uwe narabimubaje imbaraga ziva he ku buryo nta na kimwe kiguca intege kuvuga uti bavuze ariko reka nkomeze inkuru yanditswe ariko reka nkomeze eh cyambere mbere yuko ngusubiza reka mbanze nshimira Rine ko nanye ndamukunda ngira narabikubwiye no mu ndirimbo zanye mfite ziba ziri hejuru naga indirimbo yari nishobora kubura kuko nkunda ibyo akora kandi mushimira ku gitekerezo agize cyo gufasha kambivugeho kuko nanye ndo umuntu ukunda gufasha ngira ngo ibyinshi babivuze ariko ngiye impamvu nkunda gufasha biranshimisha kubona ari umuntu ubayeho cyangwa wishimye kubera ngiyewe biranshimisha cyane nkuko yabivuze ngo biramushimisha kubona message umuntu amubwira ngo wakoze nanjye biranshimisha kubona umuntu ambwira ngo Arine wakoze anshimira biranshimisha cyane kubona umuntu anezerewe hama kubyo warumbajije ngo impamvu imbaraga hano nzikura burya usanga kuri Instagram na Facebook na Twitter ari we bari kuvuga mu gihugu oya uzimama imbaraga nzibona se nuko ibyo nkora mba nabitekereje kandi isi tugezemo ndankunda kubikubwira naga abantu bose bakumva ibintu kimwe nago abantu bose bakumva ko ibintu bakoze biri perfect ngiye ngerageza kudaha umwanya abantu bamvuga nabi nkuko mvuze ngo imita yanjye narayisubije hari uza umbwira ngo ihangane hari impamvu wabikoze akumva impamvu nabikoze uwo ngo ni umwumva nawe umbwira ngo ngurananiranye bla bla uri ndaya uwo nta mwanya namuha nukuri nje nta mwanya namuha uwo ngo kuko umugani wari n'abantu bafata uwo mwanya bizo comment n'abantu batabafite akazi ko gukora cyangwa wenda ngira ngo nabantu imba batarahura n'ubuzima imba batarahura n'isi simbizi gusa bo ngamo nge nago mujya mbaho umwanya ari umutegereje ya na umukandida w'ibi byose bikora kuri ari nene ya nagabesha ari kusongye impamvu rero ngira imbaraga nyinshi nuko imyanzuro yose mfata namba nayifashe ku giti cyanjye kandi nge nago mbereho gushimisha abantu nge ntishime cyambere muri nge nuko mbanza kwishima abandi bose bajye bankurikira ku biganiro mbaha nyine ibyo nge nchaka so nago akakanya ndambikubwira nago nshura kuba mfite ikibazo mu rugo ngo nzi ndi ku kamera ndirengira iki no ndabanza nkarangiza ibibazo byanjye nkaza imbere ya kamera numva mu mutima wanjye nkeye ntaje kubibaza imbere y'abandi bantu kiwigiye kuri Arine mu bibazo yanyuzemo ejo bundi naganiriye na Karebe n'umugabo w'inshuti ya n'umugabo nivuga n'isimbuye n'umugabo w'inshuti abantu babifata ukunde tuziye tutubamiragoye no n'inshuti ya Arine n'inshuti ya Arine yagize ikibazo abura umugore mu buryo bwababaje igihugu ariko yavuze uburyo Arine yamufashije nawe mu bibazo kandi Arine nawe yari yanyuze mu bibazo nawe agifite ibikomere bitarakina na gatoya ariko akavuga ati Arine yaramfashije Arine yampaye gukomera wowe wamwigiyeho iki ni inshuti yawe Arine nuko yavuze story yiwe ndakomera nk'iyanjye kiri namwingiyeho no gukomera kandi nucika intege kubera abantu sabe icyo kintu nakigiye kuri Arine cyane banje nkunda kubwira abantu ngo impamvu nge ndakomereka cyane ni iki iyo ikibazo kimbayeho ngerageza kumva ko ari undi muntu uri inyuma yanjye ufite ikirenze icyo nk'urugero nimba mbonye umuceri nta mboga mbonye aho kugira ni ijojo te mana kuki utamaye imboga ndanekereza ko ari n'umuntu wabuze uwo muceri kugira numve ko ahantu mpagaze ako kanya hari undi muntu wifuza kuhahagarara kugira rero nge ntacika intege mu buzima bwanjye ikibazo cyanjye kigereranya n'ucyundi muntu uri hasi yanjye mu buzima bw'urukundo cyane cyane ko ari byo bintu byakubayeho batari ne n'urara n'undi koga ntashobotse n'undi donc ntibaza nyine kuki ufata undi musore nk'ubu sentore muze muri kumwe lionelle rega nasomye ku gihe.com abantu nawe warayanditse ariko ntawe ari ngewe rwose yawe bara yinjiye arinzi yo nkuru nabwo ari ngewe okay kubijyanye n'urukundo buri asabe nimba ari decisions igora mu buzima
kandi isaba gutekereza cyane ni ukuvuga ngo uno muntu tuzabana zabenye nkunda kubwira abantu ngo iyo ukunda n'umuntu ari fiance mukundana murahura mukagira ibibazo mukabiganira mwicara mu mwika agataha na ugataha nimbururira urira mu buriri bwawe nawe akarira mu bwiwe tandukanye rero n'umuntu mubana umuntu mubane wo mugiranye ibibazo akenshi ni hahandi usanga ku meza umwe ari ku meza ku isaramanje undi ari muri saro nyine kuko ba mubana ibibazo byanyu bikabananira kubikemura ngiye ngiye kubwira abantu ngo impamvu mu rukundo rwanjye akenshi ibyo bari bazi byagiye binanira sabe hari ugikundana n'umuntu afite karakteri sibyo kwa kundi kubera urukundo uvuga ngo ntiteza abantu kavuga ngo umuntu yarampopoje iyi karakteri reka nihangane wenda zahinduka reka nihangane ese reka mfe ese abantu bazayibona gute ninsubize imita ese ugatereba ati kandi ubona ko iyo karakteri umuntu afite itazahinduka mu byukuri muri fiance ye irakugora none ko twabonye sentore Lionel wo muri famille aba masamba bamwe nkabona noneho barongeye bati wa mukobwa n'undi uyu nawe turaje kubera icyo uyifashe igize undi mukunzi ibi bikibazo ntabwo bizagutera umutima wo kuba wabivamo burundu ntabwo ndibibaze Aline twabiganiriyeho ntabwo bizagutera umutima mubi wo kuba wabivamo cyangwa se ukaba wafata umwanzuro mubi wo kuba nawe wamucika intege sabe nago nabireka kubera ko abantu bandika izo comment ntago aribo nkundana nabo burya ya kuko abandika ku materi ntago ntago aribo dukundana umuntu dukunda burya abantu bakunda aba umuntu mwa mukundana ni mwe mwa muzi ibyanyu ngo ushobora kugira ukabwira umuntu ngo Rine ahure yagiye nta mwanya zakubonera mu byukuri ugasanga nimugoroba twahe turi kumwe cyangwa naho nagiye twajyanye nimba na post ifoto nari kumwe nawe rivuze ko atari iruhande rwanjye ngiye rero abantu bavuga ngo ibi ngo nzabivamo ntabwo nabivamo kuko umuntu dukundana atandukanye n'abatera comment Lionel afite ukuntu amfata n'abatera comment bafite uko bamfata kandi mu byukuri abatera comment ni abazataha ubukwe ntabwo aribo nzabana nabo Rine Gahongayire ni umwe mu badamu bakomeza abandi bantu hano mu gihugu ari imbi profitireho mbaze kuri story yawe na Kareb n'abafite ibitabo nabo bemerewe kubizana muri ibi bikorwa bya Ndineza byo gushakira abantu ikibatunga binyuze mu kugurisha ibintu abantu baba bafite wenda bo batabikeneye cyane nk'uko wagiye ubisobanura ntabwo mbisubiramo Kareb n'icyo wamukoreye ku buryo kuri kamera yabivuze kabisa nkabona nanye nkumva binkoze ku mutima Kaleb twabaye inshuti ariko ikirenze ubushuti bwanjye na Kaleb nuko tutabaye inshuti za mpore ahubwo twabaye inshuti zibyiza nyukuri Kaleb tuziranye kuva kera kandi twagize igihe cyo gusengana Kaleb ajya gukora ubukwe narabimubwiye namubwiye nti Kaleb Imana igiye kuguha ubukwe na fiance ati mami yakunda kunyita mami ndambwira yesi bigiye gukora ubukwe so ikintu rero cyari gikomeye nuko uyu umuntu awe n'ibintu bikomeye cyangwa n'ibyago abantu bamuvaho hari ukuvaho kubera ko avuga ati biramurangiranye hari n'ukuvaho kubera ko yagutinya hari n'umuntu ujya ku ruhande noneho kubwa Kareb rero nta n'igihe yabimazemo yaragikora ubukwe umugore ahita arwara kuri ya story yose abantu bagiye bumva noneho amagambo aba menshi dore cyane cyane hano ni haniza abantu bitwa barokore baravuga cyane bazi n'abahimbye barahimba bahimba ibi afite nibita abedita bareditinga nabi so ushobora kumva ngo umugore wa Kareb ararwaye ugahita weditinga ngo kwa Kareb batera umwaka cyangwa se kumu ibintu nk'ibyo byagiye bivugwa kandi bivugwa n'abantu bitwa ngo nabarokore which is bad niba wumva ibintu bikurenze senga niba wumva ibintu utabisobanukiwe sengera uwo muntu uvuga uti imana isi ntisakaye nanjye ejo nanyagirwa so Kareb rero yabayeho muri ubwo buzima ariko ikintu cyaje kuntangaza cyangwa cyatumaga ngira confidence zo kumubwira ni Kareb byagenze gutya nuko nari mfite icyo gihe ikintu cyitwa ineza tour iho nazengurutse igihugu cyose dukora ibikorwa Kareb agasiga umugore ndabyibuka hari ijoro rimwe rwose twari tuvuye muri tuwa njya kuri CHK umugore arambwira ati ndashaka kumpa amata muha amata arayaruka ndongera muha ayandi arambwira ati ujye uhora utanga amatari yari arembye umugore wa Kareb kuva uwo munsi Kareb numvise nshaka kumuganiriza ibintu by'ukuri
ibintu adashaka kumva kuko nibyo byagombaga kumukiza ariko ikiri main kaleba nshimira cyangwa se numva yuko ntago byari binyoreye nange ntago nayo norohewe yari bikomenda bise naranyagirwaga buri kanya nanyagirwaga nitwikiriye kandi nkanyagirwa ariko imana impinkomezi burya imana ntiyita ku bibazo byawe ishaka gukiza undi ahubwo niburembye cyane fasha undi ntizabonera imbaraga hari imigisha myinshi nakuye kuri Caleb kubera ko nahagurutse nkinsinete ku byanjye so igihe umugore we yapfuye rero ndabyibuka iryo joro ijoro najyanye n'umushuti wanjye w'umudokteri turinjira muri aho yari ari muri Swiss intensive habi cyane uwo mudokteri arahinduka urumva abaganga babaza umuntu wapfuye ndamubwira kuhindutse n'umushuti wanjye twa Dr. Diane ndamubwira Diane kuhindutse ati c'est déjà fini ma chérie byararangiye tavuga kuki se badashobora kubimubwira kuki ati noneho impamvu badashobora kubimubwira babanza gutegura umuntu babanza kureba uburyo azabifata bakaba baretse no ifo kubwiza umuntu ukuri kuko deja niba adahari nta mpamvu abaganga bafite uko babigenza ariko numva ko biranze nk'inshuti so ndavuga nimutabivuga ngiye ndabivuga kandi igihe shobora kubivuga nabi kushuko mwabivuga barabimubwira Caleb babimubwiye ntago yigize abyakira kuko hari hashize nk'ikindi cyumweru amafoto asirikira ku mugore wa Caleb yapfuye yanditse ripatarapfu yes icyo kintu kiramo ndambwira humura dukomeze noneho Caleb riri ikintu cyaje kumva yuko nshobora gukora ntago byari byoroshye nakwitwa izina ribi nakwitwa n'umugome ku gikorwa nakoze ariko ndambwira kare nkeneye yuko uza aya masaha tukajya muri morgue nkaguherekeza bagakuraho umurambo w'umugore ukamureba ukamubwira icyo ushaka kumubwira cyose kuko nutabikora ndabona bitazakunda kare baraza titira twinjira muri morgue arababara ndabibona afata impeta zambi ku mugore ibintu bibi cyane byari bigoye ariko muri iyo situation nanze kumusiga ndahagarara nange narashakingaga ariko icyo intwaro nitwaje narasengaga mu mutima burya hari ibintu bitagusaba gusenga uvuga ngo yego ndakumva hari bigusaba gusengesha umutima n'ubwenge ukumva iryo sengesho direct uburinzi bwawe mana imbaraga zawe niko nasenze kare barangije yarasutamye turahaguruka ndamubwira kare urugendo ruratangiye so Caleb rero kuva uwo munsi twakomeje kuvugana nkomeza akambwira ati mama birananiye ntidusenge saa cyenda saa munani kugeza uyu munsi aba mvuga ngo maze njyewe ndi kubona Caleb nkavuga ngo mana bya bindi nasengeye ndi kubona Caleb ari umuntu ushobora kwandika igitabo nuko naramubwiye ndambwira ko ibyo unyuzemo bizakwandikira ibintu byinshi bizaguha agatuti so ntekereza yuko naho nahure na Caleb kukubera namubwije ukuri numvaga ko ari ukuri muri njye hanyuma se Diane mbaye mushyize ku ruhande gatoya ntabwo nkuvanyemo mu kiganiro navuze nti gatoya kugira ngo aba bantu kuko uyu muntu anyuze mu bikomeye abatarabinyuramo babyigiramo nkuko ubuzima bw'abantu benshi babwigiramo ujye ubibona mu biganiro bati ibintu gahongayire yanyuzemo n'ukuntu yabyitwayemo nabyigiyeho nahuye n'ikibazo ndebe ukuntu yabyitwayemo nanjye bimpa kwihangana siniyahura nabonye ukuntu byamugendekeye mu buzima bw'urugo nanjye sinasara ndavugwa ndihangana si ukaba warakomeje abantu nk'uko Diane mukanya nawe hari ikibazo ndi bumubaze ubwo nizere ko wendurwa nagukopeje ibibazo Bijoux acamo niwe ndi kukubaza kubera ko muri kumwe abandi ubundi buri muntu aje kuri kamera afite byinshi yavuga ariko reka nkubaze kuri wowe na Bijoux ibibazo Bijoux acamo cyangwa ibyo wagiye ucamo wowe byawe birarenze ntabwo bigeranye n'ibya Bijoux bya Bijoux n'akana buri wese ikibazo cye kimunemereye kuri level ye ibikwiye kwigisha iki abantu kwebwe turimo turareba iki kiganiro ibibazo gahongayire yanyuzemo ibibazo Bijoux anyuramo n'abandi banyuramo barimo baratureba bitwigisha iki ubundi ikibazo mugenzi abantu bari mu bibazo duseke cyangwa tuvuge gusa bitwigisha ubundi ikibazo mugenzi wawe anyuzemo kiba kigomba kugukopeza isomo ry'ubuzima niba uyu munsi Bijoux anyuze mu byanyuzemo binkopeze kuko ndi nyina w'abakobwa uri nyina w'abakobwa tuvuge ko ikibazo cya mugenzi wawe nuvuga ngo awa ishobora kutakubaho ko kanya imbere y'Imana bakazakubwira ngo awa cyangwa se ture kuvuga imbere y'Imana no mu rubyaro rwawe bakazababwira ngo awa isi ntisakaye sabe buri muntu wese yanyagirwa niyo mpamvu nta rufu y'isi buri muntu wese yanyagirwa ahubwo ntekereza yuko ubutwari bw'umuntu ntibugaragara mu birori ubutwari bw'umuntu bugaragara mu kibazo cy'undi ni ukuvuga ngo rero niba uri umuntu ufatiye ya mbere
mu gusenya ujye umenya ko uri burisenya ariko niba uri umuntu ufata iya mbere mu kubaka undi ujye umenya kuzubakika ni ukuvuga ngo isi ni gatebe gatoki kandi igihe cyose cyambaye uyu mwanzi w'umubiri ujye umenya ko byose bishoboka bivuze ngo rero ntago nzabona abatera nduru ngo nanjye ntere induru buryo ugiye mu batera induru nshobora kukubonera izina wari wagera ahantu ngiye kuko byambaye gahongayire ngo ukabona none ni nk'aho bashyize nawe bishobora kuba biri kukubaho bakuvuga izina ryawe bikaba ibintu birebire ariko buriya ufite telecommande n'Imana yakora stop yakora gukomeza ariko igikomere untera nanga guherana nacyo kuko meranye nacyo naba ngihaye ubutsinzi ariko nkibwira ko ntasa nacyo nkongera nkasubira kwiyubaka kuko umwanzi w'umuntu isomo nakuye mu buzima nuko umwanzi wanjye ari gahongayire niyo mpamvu ukunda kumureba muri miroir exactly kuko Aline aranyanga ntituri bubye hamwe Aline ninjya gusinzira mu bitotsi byanjye ntabahari rero Aline ntago ashobora kumbuza amahoro yo mu mutima no mu bitekerezo no kugira icyo nkora kubera ko yanyanze cyangwa ari cyo ntekereza cyangwa yashyizeho comment imwe nacyo bintwara ariko gahongayire Aline nantesha umutwe nantesha umutwe nitwumvikana ndasara ko rero mu buzima nuko nkuko tugomba kubifata ibi bintu Aline avuze wamubwira iki hari benshi baba bashaka Aline ahubwo rero uriya muntu rwose ndaguha nimero ya gare ko biragoye ko azakuvugisha ndayigu ariko nakwitaba kugira ati buretse ejo akongera ngo buretse uzihangana ukomeze uhatirize kugeza igihe muzavuganira wamubwira iki uyu mugore ngo bijyanye kuri avuze Aline Aline nta kintu namubwira kuko ibyinshi muri we arabifite nayo byo kuvuga ngo kugira Aline icyo namubwira nuko yagishoboye Aline ntagabayeho nyine kubera abantu nkuko nabikubwiye nanjye kandi nikomeze nubwo navuga ngo ngemiri waringenda nkirebamo ariko nanjye mbayeho kubera njyewe nkuko yavuze ubayeho kubera abandi bantu wasara ugende no ku magambo abandi bantu bavuga nta kintu wazageraho rero icyo nabwira Aline deje yamaze kugikora naho icyo kugira abantu inama nanjye arabamamagara ariko sabi ntago abantu bose bagukeneye wabagera kuko tuba dufite ubuzima ntago ari ubwirasi tuba dufite ubuzima umuntu agomba kwitekerezaho afite gahunda business ziwe abafite abantu benshi ndetse no muri abo bantu bamushaka hari abantu ashobora guhura nabo nkanjye nshobora kuba nandikiwe n'abantu ijana bose ntago nahura nabo sabi wenda nkafata nk'abo ngabo batatu cyangwa bane ariko ari n'ikintu namusaba nanjye kugira ngo azakiringe cano arayifite ahubwo nuko nshano yanjye Aline gahongayire arayifite ibyo miziki ariko abantu bafite amahirwe cyane ko Aline hari ibiganiro yakoze byanze bikunze mu biganiro yakoze buri umwe yagenda akuramo icyo akeneye mu magambo yagiye avuga nzi neza ko mu magambo Aline yagiye avuga hari aho yahumurije abantu hari aho byinshi yavuze buri muntu atoramo icyo ashaka bajya bavuga ngo abwirwa benshi akumva beneyo iyo wabaye ari wavuze uti iyo mbabayeyo ntari mu bihe byiza ati no mu ndirimbo numva ntabwo iza Aline ni nk'iyo ukunda kumva cyane iyo indirimbo za Aline ntabwo ziri indirimbo za Aline ntabwo nzumva ariko ntameze neza ngiye indirimbo za Aline nzikunda ko yamu message nkire yaririmbye yarampishe impamvu wagize mbona nahise ngira emosiyo sabe Imana iraduhisha nge narabikubwiye mu kiganiro cy'ubushize sabe hari ubuzima nanyuzemo najya njya mu bantu nana buraye yo bakabona ndahaze nuko nzabe nuko bakabona nta kibazo meze neza nkavuga mana kubera iki koko wari wajya gusaba umuntu service tuvuge ngo kuvuga abantu ngo mumfashe ndashonje sabe wahagira ukabura uko aho bihera bakabona umeze neza bakaba sindagenda mana yanjye kwahura none n'abantu ubona bona ubo inzari bagaragaraho kandi mu byuko avuga se mana kubera iki ngewe meze gutya ariko naje gutekereza nyuma mbona Imana yaramishe sabe ntekereza amagambo abantu bavuga meze gutya none mu kigihunza guhura nawe yo nari gusa hari ibintu Imana yankureye byinshi kamisha sabe najyaga mbwira abantu ngo ntwite najyaga njya kwa muganga kwisuzumisha nta mugabo mfite inzara y'amezi umunani nkasangana bafite inda z'amezi ane zigera nkanga nge bakambwira ngo kuje itarakura ngaho nawe nyine Imana yarampishe kwako nta mugabo nari mfite urumva hari abantu ko giduhura twiganye bakabona nahura nabo kwa muganga nyamunze kwivuza bisanzwe bakaba ngo uje nanjye kwivuza urumva nkagenda nyuma rero bamaze bamonye nabyaye none ubibaze amagambo bavuze nabyaye iyo baza kumbona ntwite
bari kuvuga kandi ugasanga gutebura nk'umubyeyi cyangwa nk'abantu turatekereza ariko ufite ikiremwa muntu munda ugatekereza cyane hari byugira ikibazo rero nge mfite ibintu byinshi imana yampisheho byinshi cyane no kwishira njyaga mbura school fees nkajya gusobanurira head nkamubwira head nta amafaranga mu rugo dufite ati wowe urabeshya urumva indirimbo yari ine warampishe inyibutsa ibintu byinshi mu buzima bwanjye cyane ariko cyane kuko imana yarampishe indi nkunda ni ndanyuzwe tabe n'ukuri impamvu mvuga ngo ndanyuzwe ubuzima mbayemo nubwo atari byiza cyane cyangwa ari kugira ngo bubaho ha bwiza cyane oya nyine oya sabe uzimamvu uvuze ngo nagari bwiza cyane se nuko hari ibyo nifuza mu buzima bwanjye sibyo ntarabona imana rero gukeneye ntabwo ibyo wifuza oya nge iyo nifuje tukamubwiza ukuri nge imana yanjye sinzi nimitameze nk'iyabandi nge ikintu nifuje ku mana sabe se kukubeshe nge ikintu mbwiye imana ati mana gicunda gishaka cyane imana irakinkorera n'ukuri ntabwo ngiye kwiyemera ku bantu ngiye mbwira imana ati mana iki cyumba cyaza be n'ukuri ko imana buranshimishije nawe uranyuzwe se ndanyuzwe cyane icyo nshaka kukubaza rero by'umwihariko inkuru ya Arine niyo benshi bigiraho ngira ngo ni wenda nuko ariho twagiye tubona mu itangazamakuru hari n'abandi bafite inkuru zikomeye batagiye kuri kamera ariko benshi ba inkuru ya Arine yarabigishije wamwigiyeho iki gikomeye mu buzima bwawe nta muntu utagira ibibazo ntibazakubeshye na Bill Gates ejo bundi na Jeff Bezos nyawe n'abakoze divorce n'antuze yakoze none ngo nasubije impeta ari ne bikaba ikibazo kandi Diane niki wigiye kuri Arine Gahongayire n'umudamu benshi bigira Arine namwigiyeho ibintu byinshi iyo tubwira abantu bakiri ku Arine ni umudamu w'umunyembaraga ni intwari sinzi ukuntu namugereranya kuko Arine se navuga ko ku ma social media cyane cyane nk'abantu tuba hanze reka nkubwire twitungiwe na social media urumva tuba hanze ubungureka nubwo ari heza tuba hanze ariko umutima wacu ba mu Rwanda kuko burya reka nkubwire amahanga ni amahanga amahanga arahanda rero duhora kuri social media ngewe buri gihe iyo ngiye kureba ikiganiro Arine yatanze ntago mbanza kureba ibyo yawe mbanza kureba comment yes yeah nanjye ni komeze oya nanjye ni komeze yes ariko sinza ntago ngiye ndeba comment subiza Isabel singiye ndeba comment ngira ngo wenda nayo mpamvu wenda ntago ushaka ngo guhura ngo nango oya sinzi nuko umutwe wawe ngo ari pubere ari ko ntago ntago ndi pubere sha none uhari kibazo cyo utazira abantu bakazi gushare ringe usko nge bazije yarinze screenshot yo none ngiye bakora screenshot bakanyorereza yes Mwana we. Ari nawe yatubwije ukuri atagiye ntago ndi puberi. Sha ntago ndi sinzi nyine ntago ndi puberi. Ngiye ndabanza nkariyo. Ntareba commentaire za ibintu bamuvuze. Kavuga ati wow. Aha ngaha rero niho agiye kurwana. Buriya ngo habaho intware hakabaho n'intwaranya. Buriya warurwana. Eh? Buriya rugamba arwarine muri ubuzima bwo warurwana. Urumva Imana iguha ibyo ushoboye. Sibyo ari urashoboye. Wowe yarabikuri. Yes. Kuko nagwaga. Buriya no yes. Ariya urashoboye pe kuko ngiye kuri ngewe Imana yabonye ko ntabishoboje. Sibyo iguhereza wowe. Nashya. Yes, nanjye mpa impi byanjye. Niyo mpamvu ngiyewe kuba nicaye ahangaha. Ari nicyo yansaba cyose. Kubera ko ngiye reka mubwire. Nkunda guhura n'abantu b'abanyembaraga. Buriya atari umuntu unzi kabisa ko ari strong. Ntago naba yansabye kugira ngo yes tuze ahangaha nubwo nagira natanga donation ariko mba numva nyine nasigaraho ari ne ariko kuba yambwiye ngo garagara kuri kamera nuko nzi ko kuba ndi kumwe nawe nubwo undi wese yatera comment ariko utera comment hano hari igifaro kigomba kuba yes utera comment imbe ajya amenya ko ari nari umuntu w'intwari cyane cyane ko umuntu yagira gute akahagarara
bitewe n'ukuntu abantu bose bamugize gutya kuko nge nibaza hari n'ababa bari hariya bumva bamufashe bamushwanya gusa yo nabubiye ufashe ufashe yagushwe abantu bagutuka abagutuka wowe ufashe nge naguhobe kuko bibiri iravuga ngo inezi hoshe uburakari so ngewe nkunda bibiriya amahame ya bibiriya araryoha cyane ntabwo nakubona ugiye kumfata ngo nange nigire gutya oya ngewe rero umfashe ntazo atari Kristo narangira sese umfashe nakwihoberera ni gutyo bimeze mwabyumvise Aline muri Ndineza afite igikorwa cyiza cyane turaza gutanga nimero iri bubafashe iri butume mumenya byisumbuyeho ibirenze kubyo Aline yasobanuye hano yabisobanuye mu ncamake ariko for more details muze guhamagara iyo nimero abantu muri Ndineza babafashe ntabwo ari Aline gusa ubamo afite team nini narabasuye kuri office Aline ntabwo uri abasura uzagiye ryari nzajyaye n'ejo najyaye uzaba wagiye tukubiza kuri uzabasura ryari nzaza mvuye mu rugendo uzazane n'udushokora uzireka nkubwire hari ibintu yes uzi impamvu ngira ikiganiro kitwa mvura nkuvure kenshi buri wa kane so iyo umuntu atangiye kudeprima umuhaga shokora ariyo mama twakomeza ya hari mama twaganiriye aravuga ngo iyo mfite uburakaje nkunda kufata ahantu nkambare kuteri nkarya shokora cyangwa injugu no injugu bituma numva indirimbo bituma nduhuka buri muntu wese nge ndikomeze niyo mvuga nkunda shokora nge nambaye kuteri mfite uburakaje nambaye kuteri nkarya shokora cyangwa injugu bitabishira hari abantu benshi hari umumama waje afite igikomere ibikomere ni byinshi anyway tuvuze ibikomere ntitwarangiza hari umuntu waje afite igikomere aravuga ngo n'umudamu ashobora kwigura shokora ngo ahantu yari ari yabaga ngo mama yazaniraga abandi bana shokora we yarabashaka imyaka ibiri abana bavuga ngo vaho vaho ngo bakarya shokora bo yini sibambe ndavuga mana we nitandeba muri mukabati wanjye ku kazi mbona shoko ndambira yendere shokora sheri arambira ngo nyirye kandi yarakuza afite ubushobozi bwo kuyigurira niyo mpamvu rero iyo nsubiremo kano kantu ntinda ntukinjirira umuntu mind your business kubera yuko afite igikomere cya shokora afite iyo tuvuga ibikomere urabizi ko ndahaguruka ndabyuka afite igikomere cya shokora niyo mpamvu rero mu tuntu twinshi tujye tumbaho twiza cyane njya kubona nkona w'umuranyereje shokora ashyira mu kabati kuko nzahura n'umuntu uvuga ngo uzi ukuntu bambeshye ngo bazaho cyangwa se nk'abantu benshi baba teenager kera babashikishaga shokora nzakugura shokora akaba aramusambanyije ariko uramwereka ko shokora ari ikintu kiri real gifatika so mu kugenda dufashanya rero buhoro buhoro akantu gato cyane gafasha umuntu n'umuntu udukurikiranye wende ikintu namusaba uraho ngaho uri tuvuga abantu bose badukurikiranye reka nkubwire fata telefone yawe nakantu gato sabe uriyo ko wandika comment mbi cyangwa utinda muri commentaire kanguhe devoir fata telefone yawe fata nimero ya wa muntu waguhemukiye aka kanya ubwire ngo kandi ubikure ku mutima izo mbaraga uzigira umubwire uti after all ndakubabariye igendere kubera ko nawe hari uwo wababaje yu haleluya hari uwo wababaje uwo muntu wababaje nawe abikubwiye byakuruhura sasa gerageza ukora icyakuruhura ugikorera undi muntu kuko isi ni up and down yes mbabara ufata icyo kintu uvuga uti ndakubabariye aho kugira ngo wumve yuko wakomeza waramuhimbiye akomeza uzi icyo nkundira imana baraguhimbira bakaguhimbira bakaguhimbira hari abantu benshi cyane bafunzwe batagomba gufungwa akagambane kariho bakakujyana kwa kunze nawe ikomeye ibiki n'ibiki bakakubeshyera ibintu bakakugambanya umuntu akaba ari muri prison ariko ashobora kuba ari muri prison ari kwigishwa n'Imana azasohoka akayobora kampani runaka akazaguha wenda ukazaba uri umuzamu w'iyo kampani be careful niryo somo ry'ubuzima mu buzima ntagahora gahanze so niyo mpamvu ushaka kubwira umuntu oriyo yukuntuka oriyo ukuta niba utabyumva neza kora ko kantu ufate telefone uvuga uti 2020 covid emerita bya sinzi ari indwara nyinshi ko leta bya zamba ndwara zose uvuga uti after all ndakubabariye n'ukuri uzabiko uraruhuka kandi uzaduha ubuhamya reka dusoze Bijoux agiye kudusoreza mu gikorwa gikomeye cyane nk'abantu bari kumwe na Aline
by'umwihariko n'igikorwa turimo muri sensibilisation turimo igikorwa cyiza n'igikorwa Imana ikunda reka dusoze Bijoux niwe ufite uyu mwanya ajya kudufasha mu isengesho kugira ngo ibintu bigende neza isengesho ni ingenzi nabantu bumve yuko n'umustara ashobora gusenga we ndarine ari nabantu urumva numuramyi we ni ibintu bisanzwe ejo bundi nari kumwe na Junior na Pastor Mutesi ngira Junior ntidusengere isengesho ryawe n'iryo risoza ikiganiro yavuze isengesho rikomeye cyane reka twumve isengesho rya ariko sabe ntarangiza ikiganiro ngiye nkunda umuntu witwa Samson Sibyo? Nibyo. Yego. Ngiye nkunda kuvuga abantu bari ho Samusure muri iyi industry ya movie. Umuntu watangiye kera. Akabikora tutazi ibyari byo. Rero abantu nkaba ubisaba legend ntago ubugize nabi. Umuntu wese wifuva ngo biriya bintu stop. Haraho yanyuze kugira ngo ibyo ngo byaya amateyati bya bintu bya kandi bitunze dore kunakangana bya byose abayeho oya nge rero ndashaka kugushimira rata wakoze igikorwa cyiza nge nagiye imbere ya kamera muri part 1 na part 2 birananira neza neza ndivumbura mbivamo imyaka ingahe irashize ariko ngiye kugaruka Samson rero nashaka kukubwira ko ngukunda Imana iguhe umugisha ukomeze ubutwari ukomeze ukine harabana bacu banezerwa kubera Samson harabana biga harabantu bazi Rwanda kubera Samson urumva niyo tuvuze ngo visit Rwanda umuntu aravuga ati eh I know Samusure ashaka kunsetsa so Imana ibigukomereze ndagukunda bivuze imbere ya kamera kandi hakagira ikiguca intege abavuga ntitubatinya dutinya abakora iyo tubonye igihugu cyacu kigeze ntago cyageze kubera amagambo cyageze kubera ibikorwa so ukomeza ubutwari kandi Imana igumugisha urakoze cyane urakoze cyane Samusure ibihe byiza warutashye muhanda mwiza Yego arakoze cyane Aline gushima yarabonye Samusure hano reka Bijoux adufashe mu isengesho dusoze ikiganiro ibindi nakagaruka social media yitwa Aline n'uturongo two hasi twinshi ntago nzi umubare rwa hanyuma uyuwe ni kimenya bose Diane ntago ibintu bya social media ndibivuga ntabwo nzi ubuzima bwe reka dusoze n'isengesho rya Bijoux Samusure ka dusenge bidusenge. Okay. Kuba Imana dusenge. Mane yacu tuje imbere yawe. Duciye bugufi turabiza bishu twakoze bitagushimishije. Twatekeje turacumura, turavuga turacumura. Twanarebye turacumura ariko kubwe imbabazi zawe utubabarira. Tuje imbere yawe ngo tukwereke igikorwa ari ne Gahongayire yatangiye. Mana niwe wagitangije kandi nawe uzagisoza. Jambo ryawe ravuga ngo wabishyize hamwe urabegera ukabafasha tweretse Aline kugira ngo komeze kwana we muri uru rugendo duheje imyuka mibi y'abadayimoni mu izina rya Yesu turabiza abadayimoni ntago babura ariko dukeneye abamarayika bawe baturi bagota Aline ndetse n'abandi bose bafite kumuriro nkunda gusenga nkubwira Mana ngo ubuntu bwawe n'urukundo rwawe no kurwa n'umwuka wera bibane na buri umwe nibyo nifurije Aline ndetse n'abandi bose bifuza gufasha mu izina rya Yesu Kristo amen